Icyo nakundaga mu buzima bwanjye, nakundaga intambara, nibyo bintu nakundaga cyane. Baza bavuga intambara ivugiye, hama numva ndasa n'uhiye gushya, kama numva ndashoboye, nsingire nubwo gutinya cyane. Hari ahantu twarwaniye muri Rubuga, habaga abajenesi bakahita ngo ni mu kigo, hakaba amabuye bagiye barunda. Ndazamuka, namaze nshaka ubuzamu bwabo, ndazamuka ninjira mu muhana wabo, umuhana ndawutwika. Umuntu umwe niwe wasohotse muri uwo muhana. Bari barubatse inzu z'ibyatsi, bakubaka hejuru n'ibyatsi no hasi, nama tuzitwika zose, turazitwika. Havuyemo umuntu umwe twamurashe ukuguru, wagera nk'hariya batatu kumwica, ntimumureke agende azovuga amakuru. Imurenge.com, Imurenge.com. Tubanjije kuguha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, aho tugiye kwibanda ku mateka yawe cyangwa se imwe mu mirimo wagiye ukora ukorera ubwoko. Urashobora kutwibwira? Hariho benshi batazi uyu mugabo cyangwa se uyu musaza wicaye imbere ya kamera. Urashobora kutwibwira amazina yawe? Izina rivuga ngo ni Rusunguti Rusingizwa, niryo zina. Rusunguti ni ukuseka, ariko izina ryanje ni Rusingizwa. Ngaho twibwire neza nyine mu Kinyamurenge, izina Cungu ryavuye he? Ukwanje izina ryanje nitwa Rusingizwa mu basanzwe, niko data sogokuru yavuze, ni Rusingizwa mu basanzwe. Kandi ngo sogokuru avuga ngo, navuga gute, mbikora gute, Rusingizwa mu basanzwe ni umutwarangabo wa Byena, yitwaga Byena, yama ngo umutwarangabo wa Byena. Nuko abishyiragamo, naje gukura, naje usanga ndi umutwarangabo nyine, nuko ndakomeza. Igenda kirekire ntabwo naba nkibimenya, ariko ndavuga bikeya bitabara bigufasha, ariko wumve. Izina Cunguti ryavuye he? Nitwa Rusingizwa mu basanzwe, ndi umutwarangabo wa Byena, Byena akaba sogokuru, nanjye nkitwa iryo zina. Izina rya Cyunguti barinitiye kuko nasaga n'icyunguti, navukiye ishanji, niho habaga ibyunguti byinshi cyane. Ngo niki wabyaye? Ngo ni icyunguti noneho nabyaye. Sogokuru ngo aza kundeba, ngo ndebe, aravuga ati: "Nimumwite Rusingizwa mu basanzwe n'umutwarangabo wa Byena." Nuko izina ryanje riba ryitwa uko. Tura aho ngaho, nkura ndi umwana wabo, ndakura mba umwana nyine ukunze kuragira inka. Igihe gishyitse cyo kuzoja mu gisirikare, numva kuko ku ngoma ya Lumumba batuse, ndagenda mu gisirikare. Data mbibwira data, data ati: "Genda." Abifata nk'ibikino, kuva mu nje Buvira ku ngoma y'icyo gihe, ati: "Genda." Mama ati: "Se uramubwiye ngo agende, nava aha ngaha uzicuza, ntuzobona kuragirira inka." Mukuru wanje yakundaga guhinga gusa, ntiyakundaga kuragira inka. None ga ndagenda, ntora inzira ndagenda. Uja kwinjira mu gisirikare byagenze gute? Winjiriye? Ngeze ku Muramvya, mpura na mugabo witwa Bushebe w'Abahinde. Mpure na Bushebe: "Ugiye hehe?" Ati: "Ko ndaja mu gisirikare." "Hehe?" "Ku ngoma ya Lumumba." Nuko ni igitangaza, nanje ntunsiga sinkigeze mu mpogazi. Nidushika imuhira uvuge ko ugiye kwikorera umuroba, nanje nzoba ngiye kwishyuza umukiro wamperanye inka yanje, tujane. Turasubiye turagaruka n'uwo mugabo, tugeza iwabo mu nzu, ati: "Mama we, mpereza amata, mpereza n'uyu mugabo tujanye nawe aje nje kwishyuza, nawe agiye kwikorera umuroba." Toye inzira, turanywa aya mata. Tumara kunywa amata, hari imyumbati y'umukara, umukara cyane, turariye. Tumare kurya, dutoye inzira, toye icumu, nanje toye irindi. Twamaze dutora inzira, turagenda genda, tuganira, tuganira, tuganira ibyacu by'umujenesi rwo kurwanira igihugu. Turahika i Buvira. Ngo tugere Buvira, duhura n'imodoka ihayigenda ishaka abantu baja kwinjira igisirikare, ndetse mu Kabimba. Ngo twike mu Kabimba, aho imodoka irahagarara, bati: "Ko muraja he?" "Turaja kwinjira igisirikare." Kama twurira igisirikare twese, tururira imodoka iratujanya itugejeje mu nzu z'abazungu, niho hari inzu zari zihari zishaje, ariko niho bari ikambi bagiriraga. Twashika dusanga bubatse urupangu, abajenesi bakaba imbere, bakaba bambaye ibiheko. Icyo gihe hari buramusha twari dukuye i Kabera, sinokwambarana natwe. Izo nuko bambaye n'impu zo mu mutwe, insapu zabo z'impu, nje sinokorana nabo. Igihe tukiri aho tubona Rukeba aturutse iriya n'imodoka araje, twashika atugezemo, aratureba ati ese muri ba muntu? Tuti turi ba muntu. Mwaje kugira gute? Twaje kwinjira igisirikare ariko dusanze bambaye ibiheko nje sinzi sinobikora. Naho ubwo uwacu we yamaze kwinjiraga we yamaze gushanjwa bamurasaga nyine, nje sinobikora. Ati ntimuri ba muntu? Ati urira imodoka ngira nkujane. Anjanye ahantu ngo nibareka hari abasoda, undi ati sinsigara mafurero jyenyine. Araje tururiranye nawe n'imodoka, nawe turagiye namurarika ngo ashike nza kwiga imbunda, nawe wacu aza kuza kurasisha umuheto, yari umusaza. Tumaze nk'amezi nk'atatu twaye twiga, turiga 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 ngo tugere aho ino hakaba data wacu Mugeyo, ise wa Fabiyano, ati ese bambwira amakuru kuko ngo bamuboshye, ubwo ngo umujenesi ngo yiswe ni perezida w'abajenesi, si Abanyamulenge, Abanyarwanda ni Abanyarwanda bo b'abajenesi, none mumbonere inzira nzotahe nze kureba data ko yakomeretse. Bampaye abajenesi batandatu bafite intwaro, turazamutse turaje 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 turahurutse. Yamaga badusobanurira, ntibatwite bene wabo, ntibatwite abajenesi, bama batwita nubwo bananze nja kwinjirana mu Batutsi b'i Rwanda. Urashobora kwibuka aho mwari icyo gihe? Kuri Rubingo. Icyo gihe twarwanaga dufite intambara, twari intambara nyine ikeya, yari ifite imbaraga nkeya. Abajenesi nta mbaraga bagiraga kandi ntibari barize kurasa. Naho ubu ngubu bafite intwaro, intwaro bafite ziba ziva muri leta igaza kandi ikaja gukora mu bajenesi. Urabona ko ari ibibazo bigoye. Icyo gihe ni uwuhe mubano mwari mufitanye na leta y'icyo gihe? Yaradukundaga cyane. Kanyiki yaradukundaga cyane cyane cyane. Niwe waturutse Inganji agenda afata arahuruka arahuruka Uvira. Aradukunda cyane kandi wamuhereza raporo akayakirana umutima mwiza rwose. None ugereranyije n'igihe mwinjiye ikigiri cyangwa se igisirikare, ukareba abagabo bariho kuri none, ni irihe tandukaniro ubona? Nabo ni kimwe, abariho ubu ngubu aba barwanashyaka dufite baritanze nabo ko barapfira igihugu cyabo. Natwe icyo gihe twari twaritanze ari ugupfira igihugu cyacu, kuvuga ngo igihugu cyacu kitazonyagwa n'abandi tukibemo twenyine. Ni kimwe n'aba basoda dufite nabo barwanira igihugu cyabo, baba bapfa none n'ejo baba bapfira igihugu cyabo. Natwe ni kimwe. Mzee Rusingizwa, urashobora kutubwira icyo wakundaga mu buzima bwawe? Ndavuga mu minsi y'ubusore bwawe. Icyo nakundaga mu buzima bwanjye, nakundaga intambara, nivyo bintu nakundaga cyane. Bazaga bavuga intambara ivugiye, hama numva ndasa n'uhiye gushya, kama numva ndashoboye singire n'ubwo gutinya cyane. Hari ahantu twarwaniye mu rubuga habaga abajenesi bakahita ngo ni mu kigo, hakaba amabuye bagiye barunda, ndazamuka namaze nca ku buzamu bwabo ndazamuka ninjira mu muhana wabo, umuhana ndawutwika, umuntu umwe niwe wasohotse muri uwo muhana. Bari barubatse inzu z'ibyatsi, bakubaka hejuru n'ibyatsi no hasi, nama tuzitwika zose turazitwika, havuyemo umuntu umwe twamurashe ukuguru, wagera nka hariya bati tuye kumwica ntimumureke agende azovuga amakuru. Intambara mwoba mwararwaniye zose ico gihe, urashobora kutubwira iyo wibuka yari ikomeye kurusha izindi? Iyo nibuka ni iyo ngiyo yaho ku kigo, hari haratugoye, haratugoye cane. Ico gihe mwarwanaga na bande? Abajenesi, barwana nabo ino, nibyo nibyo byari bihari ico gihe, kubitanga, tugiye kugera hariya mu rugabano turahura nabo. Namaki uriya mwamugiriye kuriya iki? Ngo turangize dufite intwaro bamara bakarusa bafata perezida wabo, turamukubise yambaye ihuzu nkuku kwipataro ayizingazinze hano, akaza yamanira mwipataro ati munikona munikona, turamukubise cane, turamukubise tumutaye ahongaho, tumutaye ahongaho turagarutse tuje kureba data dusanze ariko ameze, nuko dutuye ahongaho ico gihe hari intambara twari dutegereje iminsi ya prepare abantu 600, sasa kandi dusubiye kandi kumanuka twese tugeze Uvira, dutuye ahongaho Uvira, dutuye ahongaho ndetse mu ngabo za baturanye ahongaho, nabo bashaka inzira yo kujabuka ngo bazoje baje i Burundi bazofata inzira yo kuja iwabo. Bobo ico gihe cabo kibaye babona inzira yo kujabuka bati mutahe musigare ntitutahana namwe, kandi nimba tutajana namwe tujane tujane iwacu i Rwanda, u Rwanda rwabohorewe abatutsi namwe mwoshika mukabayo neza ntakindi. Imana yarambwiye ngo sinkaje i Rwanda, sinkaje n'inganji, ivyo bihugu nari mbifite mbitinya, none kuvuga ngo njeyo Imana yarambujije nikibazo, aho nsigaraga rero, abo Rwanda baravuga bati ko igihugu nagitegurije abatutsi nawe wanze kuza, genda, twako tuvugana n'umuperezida wa musikoti wa nani wa Kagame nani komanda wiwe nje kumwibagirwa izina ryiwe. Murakoze cyane umusaza wacu ku mateka akomeye ndetse n'ibikorwa mwakoreye ubwoko, no kuba ari mwe mwatangije zo kurwana ku bwoko cyangwa se kurwanira ubwoko, hanyuma ubu mukaba mugeze mu zabukuru. Ni iyihe nama ushobora kugira abadukurikira cyangwa se abazakurikira iki kiganiro? Ico nosaba abanyamulenge uko nyene uko bari bankeneye kumva amateka yanje, nanje nari nkeneye ko bontabara bakanohereza inka nka zibiri nkaza nkama, inka nka zibiri nkaza nkama, ubundi kandi telefone yanje abana barayivye ahangaha, ndifuza ko nobona telefone nkaza nganira n'abantu mu gihugu canje, ndavyifuza bankoreye ivyo bintu nkamererwa neza. Niki mushobora gusaba abanyamulenge muri rusange? Ugereranyije n'igihe cyanyu hari ukuntu mwari mwubakitse, hari ukuntu mwagiraga ubusabane butandukanye ugereranyije no kuri none. Abantu bose bagafata batwirwaneho neza, ntibakaze babafata nk'abanzi b'igihugu, ni abakunzi b'igihugu, ivyo nabirwanirije kera nanje ndwanira igihugu cacu kugira ngo kibe kizobe icanje, ngo nje kurambika none ngaba bavutse inyuma yanje nibo baba bakirwanira, nabareba nkama mbona ni abakunze igihugu cacu kandi nanje nkabona ko ari vyiza tukabikora. Bwira ubwoko bw'abanyamulenge bwose cyangwa se undi muntu wese udukurikira. Bazobakunde ntibakaze babaziza ubusa, ni abantu bazabahereza vyose ivyo babasabye vyose babahereze, ivyo dufite vyose tubibahereze ariko n'abantu barwanira igihugu cacu neza. Ni ukuvuga ngo urakangurira abantu gukunda abana bacu batwirwaneho. Cane cane bakunda abana bacu kandi ko bararwana bazira ubusa, ari base baba bazira n'igihugu cacu, ntidushaka kuko igihugu cacu kizotwara abapfurero n'ababembe, turashaka ko tuzokiba twenyene muri iki gihugu cacu, tubane n'abapfurero neza, tubane n'abanyamulenge neza, tubane n'abashi neza, ariko igihugu cacu arico turimo twese, nuko. Umusaza Rusingizwa, reka kandi twongere tugushimire kubw'ubutwari bwanyu ndetse no kwitangira ubwoko, imirimo mwakoze y'indashyikirwa kandi tuzakomeza kuzirikana no mu gihe muzaba mutakiriho. Ibi byatwigishije byinshi kandi bikomeje kutwigisha byinshi. Murakoze, kandi twongeye kandi kubashimira kubw'ubutwari bwanyu. Imurenge.com, imurenge.com.